Narangiza nkavuga ngo nitwa Mugore Wera Egidiya, umugore utabyara. Ariko narangiza nkasiga mpize umuhigo muri urwo rusengero, nkavuga ngo: "Uwite, nk'uko mvuze ngo singira umwana, nanjye numpa umwana nzabivuga." Njye ndimo ndahigura umuhigo kuko nari narayibibwiye nyine. Reka mbivugire mu nzu yayo, kuko nanjye niho nahigiraga imihigo. Imana ishimwe. Hanyuma rero iminsi irisunika itoroshye cyane, kwitwa amazina mabi. Imana igiye ibabarira abantu bita bagenzi babo amazina mabi. Uramenya akanwa kawe utazajya ukatuza amagambo mabi. Imana yaduhaye akanwa ko kwaturizaho bagenzi bacu umugisha, ariko banyatuyeho amagambo mabi, bakanyita amazina menshi atandukanye, amwe bita ya yandi yose, ngumba, ibintu byinshi. Barangije banshyiriraho n'irindi, banyita Cyasha. Cyasha yari inka y'umuntu twari duturanye nawe itarabyaraga. Yari inyana nziza cyane ariko itarigeze ibyara, barayinyitirira. Naturuka hariya bati: "Cyasha uraje?" Nticyasha ndaje.